nkuko ushobora kwizera ko wa mwana wavutse azakora akaba umugabo akaba n'umusaza. Ubikwiye kwizera ko dukwiye kwizera ko n'ijuru rigize ute n'ijuru ririho. Yes. Yes, shalom shalom, nkuko musanzwe mubizi ni MD Dieudonné, ni ambassador w'urubyiruko. Ini Urban Gospel TV. Ndi hano kuri street mwe na mugenzi wanjye ariko agiye gutangira atwibwira turi kumwe nande. Okay, yes, amazina ni Tuganijuru Alexandre. Yego. Yo niyo mazina yanjye. Alexandre ni muntu ki? Alexandre ni umugabo mfite umudamu n'umwana umwe. Nkaba nkora ibijyanye n'umuziki. Yego. Iyo bishobotse ndetse n'ibindi numva winjemo kabisa ku buryo byangirira umumaro. Alexandre nkora muri make. Alexandre wenda nta kugoye urasenga? Yes, ndasenga. Yego. Ndasenga ku bari banze imbere mubona ko hari n'impinduka. Ari mfite dread ku mutwe ariko ubu nazikiri. Yes, ndasenga. Biratuma ikibazo cyanjye cyoroha. Icyo ngiye kukubaza Alexandre, izi ndirimbo zihimbaza Imana ziri urban music, izi ndirimbo bitangwa n'indirimbo z'abanyamujyi, harimo za hip hop, R&B, dance zihimbaza Imana, wowe nka Alexandre uzumva gute? Yes, izi ndirimbo ndazumva kabisa. Ni indirimbo nziza, ni indirimbo wumva urushye ubabaye, ni indirimbo wumva kabisa ukumva umutima urakeye, ukumva umutima uraruhutse. Ni indirimbo nziza cyane. Ikindi kibazo rero utancikana kubajije hano kuri Urban Gospel TV, Alexandre, yes, wemera ko ijuru ribaho? Okay, ndabyemera ijuru ribaho kabisa. Watubwira impamvu zituma wemera ko ijuru ribaho? Impamvu zituma nemera ko ijuru ribaho, yego, nuko ndi mu isi kandi isi nkaba naraje nyisanga. Bivuze ngo nkuko tubibwirwa cyangwa se nkuko tubyigishwa, ikihamya kigaragaza ko ijuru ribaho nuko utareba ngo umenye imperezo y'isi. Ni nako no mu bitekerezo byawe ugomba gutekereza ukiyumvisha ko n'ijuru ribaho. Ijuru mvuga yes, ni rya juru abakristo bigishwa ko umuntu yapfuye ajya mu ijuru. Yes, hari ahandi ajya. Yes. Ese koko urabyemera? Yes, uko niko kuri nanjye nemera ko nyuma y'ubu buzima. Niki kikwemeza ko ibyo bintu bibaho koko? Okay, ikibinyemeza ko nyuma abadukurikiye bakeneye kumenya, abantu benshi bajya babyibazaho. Yes, nk'umukristo wabitubwiye, wowe ubyumva gute? Ikibinyemeza ko ijuru ribaho, nuko nyuma y'ubu buzima hari ubundi. Kandi icyizere cy'uko ijuru ribaho nuko nanjye ubwanjye nihamiriza ko nyuma y'ubu buzima bwo mu isi. Uramutse uhuye n'umuntu niki cyamwemeza ko ibyo uvuga ari ukuri? Icyamwemeza ko ibyo mvuga ko ari ukuri ni nk'uko umuntu avuka ari uruhinja, igihe kikazagera akaba umugabo, ariko nyamara umwana ukivuka bakubwiye bati uyu nguyu mu gihe kizaza azaba ari umugabo, ushobora kuvuga uti nibyo. Ariko iyo wabonye wa mwana yamaze kuba umugabo, uhita wemera koko wa wundi wabonaga akiri muto, uhita wemera koko yabaye umugabo. Ni nayo mpamvu saa hizi kuba umuntu yahuye ngo ijuru ririho, ufite kwizera wabyizera ko ijuru ririho, nkuko ushobora kwizera ko wa mwana wavutse azakora akaba umugabo akaba n'umusaza. Ubikwiye kwizera ko dukwiye kwizera ko n'ijuru rigize ute n'ijuru ririho. Yes, Alexandre, urakoze cyane. Abantu badukurikira kuri Urban Gospel TV tugiye kuzatubageraho tubabaza icyo kibazo, kuko abantu benshi bahora babyibaza, se koko ijuru tuvuga, ijuru twumva ribaho? So tugenda twumva ibitandukanye uko abantu bagenda basobanura, ariko icyo uzi yuko tuzagera ku nyigisho ya nyayo. Murakoze cyane. Ni MD Dieudonné kuri Urban Gospel TV. Yes.